Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahi walhamdulillah. Sobanukirwa nikah. Ese niki wagenderaho kugira ngo uhitemo umugore? Umuntu ujya kurongora ni suna kuri we kureba umugore w'umunyedini, kabone niyo yaba atari umuyisilamu, ukamutoza shahadu. Ikindi wareba ni ukureba umugore wiyubaha, umugore ufite agaciro. Naam. Ikindi cya gatatu wareba ni umugore ufite ubwiza, mashallah. Umugore ufite ubwiza nawe ni ngombwa kumureba. Ikindi cya kane, umugore ufite inkomoko nziza. Naam, umugore ufite inkomoko nziza nawe ni ngombwa kumureba. Ikindi cya gatanu ni umugore ufite umutungo. Naam, kubera hadithi yaturutse kwa Abi Hurairata radiyallahu anhu, intumwa ya Allah Muhammad sallallahu alayhi wasallama yavuze yuko umugore arongorwa kubera ibintu bine. Ikintu cya mbere ni umutungo we, icya kabiri ni icyubahiro cye, icya gatatu ni ubwiza bwe. Naam.